Nakiriye Umwami Yesu mu mwaka w'1998, nari nkiri umusore w'imyaka 18, ariko icyo gihe hari hariho ububyutse, abantu benshi bakumva ubutumwa bwiza ndetse bagahinduka bakizera Umwami Yesu. Muri icyo gihe rero nanjye nibwo nakiriye agakiza, hanyuma ndakizwa. Ariko nkimara gukizwa, nakunze gusoma Bibiliya cyane. Haleluya! Mwene data, nawe ujya ukunda gusoma Bibiliya. Nubwo nari ndi umwana mu gakiza, ariko naje gusoma ano magambo ari muri Yohana ibice 4, muri Yohana ibice 4, ku murongo wa 23, haranditse ngo: "Ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basengera Data mu mwuka no mu kuri, kuko Data ashaka bene abo ari bo bamusenga. Imana ni umwuka, n'abayisenga bakwiriye kuyisengera mu mwuka no mu kuri." Ayo magambo narayasomye, ariko mu bwana bwanjye mpita numva umwuka anyemeje ko nkwiye gushaka Mwuka Wera uko byamera kose. Icyo gihe natangiye gusenga mbwira Imana ngo: "Mana, niba Imana ari umwuka, n'abayisenga bakwiye kuyisengera mu mwuka no mu kuri, ni gute ngewe utabasha kunyuzuza Umwuka Wera?" Haleluya! Imana ishimwe cyane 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 ko icyabyawe n'umwuka aba ari umwuka, icyabyawe n'umubiri nacyo aba ari umubiri. Imana ishimwe cyane. Nanjye nihatira gushaka Imana, ndayegera, ndakiranuka, ndihana, negera Imana, hanyuma Imana nkayegera nyisaba Umwuka Wera. Haleluya! Kuko niringiraga ko byanga bikunze nimbona Mwuka Wera nzarushaho kugirana ubusabane n'Imana. Numvaga nimbona Mwuka Wera, haleluya, Imana ari bwo nzaba nyegereye kurushaho. Kandi ibyo koko, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo Mwuka Wera naza azatuyobora mu kuri kose. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Buriya ukuri mu by'ukuri ni Yesu Kirisito. Haleluya! Mwuka Wera rero iyo tumwakiriye arushaho kutumenyesha neza Kirisito, arushaho kutumenyesha neza iby'agakiza. Imana ishimwe. Icyo gihe nshaka Imana, ariko muri iyo minsi tuza kugira amateraniro. Nari ntarabatizwa icyo gihe, haburaga gato ngo mbatizwe, nari ku gice. Nuko ariko ngakomeza kwegera Imana nyititiriza: "Mana, nanjye wampa Mwuka Wera, nanjye wambatiza mu Mwuka Wera." Imana ishimwe, Imana yaranyumvise. Nuko igihe kimwe, haleluya, Imana ishimwe, igihe kimwe hamwe no gusenga Imana nza kujya mu masengesho. Haleluya! Ariko ayo masengesho twegera Imana cyane, turihana, tumaze kwihana turasenga. Haleluya! Tumaze gusenga, nuko twegerana n'Imana. Tumaze kwegerana n'Imana, nuko Umwuka Wera aramanuka muri iryo teraniro. Haleluya! Muri iryo teraniro Umwuka Wera aramanuka. Amaze kumanuka, nuko ariko wari uyoboye iteraniro, kuko twebwe ukumva twari abana batoya tutaramenya neza Mwuka Wera uko akora, ariko mu ishuri twiga ku gice, mwarimu yari yaratubwiye ngo iyo Umwuka Wera wamubatijwemo, byanga bikunze uvuga ururimi rushya. Haleluya! Kuko icyo gihe twari abana benshi ariko bashaka Imana, twarushagaho kubaza mwarimu ibibazo byinshi by'amatsiko, tumubaza kuri Mwuka Wera, nawe ibyo azi akabitubwira, ndetse hakabaho wenda n'ibyo adasubije neza, ariko tugakomeza tukumva dufite amatsiko. Imana ishimwe. Nuko rero kuri uwo munsi, nuko Mwuka Wera aje, nuzura imbaraga. Haleluya! Nuzura imbaraga. Maze kuzura imbaraga, nuko nuzuzwa Umwuka Wera, nuko ntangira kuvuga ururimi rushya, ariko nduvuze sinabimenya. Kubera ko numvaga ntazi ururimi mvuze urwo ari rwo, nibwira ko hari wenda ndi mu nzozi. Ariko mwarimu we yari yabibonye, wari uyoboye amateraniro yari yabibonye. Nuko arangije aratubwira ngo: "Ababatijwe mu Mwuka Wera nibaze bashima Imana." Hahaguruka, kuko icyo gihe nari ndi umunyeshuri, hahaguruka abanyeshuri bamwe bashima Imana. Ariko mwarimu abonye, umuyobozi abonye ntashimye Imana, aravuga ngo noneho ngo abumva bongerewe imbaraga ngo nibaze bashime Imana. Nanjye ndagenda nshima Imana: "Imana, ndagushimiye yuko wanyongereye imbaraga." Ariko turangije dusubira mu ntebe, umuyobozi wa gahunda aravuga ati: "Ngaho nimwongere musenge, twongere dusenge." Tugiye gusenga, noneho kuvuga Ikinyarwanda birananira, ahubwo mvuga ururimi rushya. Ndavuga ururimi rushya, ndavuga numva ndanezerewe, ndanezerewe cyane, nezerwa Imana, nsenga mu rurimi rushya. Haleluya, Imana ishimwe. Ariko mbere y'uko ibyo biba, nari nabanje kujya mu rugo, ndyama muri saro ku musambi ndi gusenga. Hanyuma nuko nza kubona inzozi. No, ntabwo ari inzozi, ahubwo niyerekwa, kuko sinari nsinziriye kandi nta nubwo nari ndi maso. Nza kubona abamarayika, mbese barimo baracuranga, baririmba indirimbo nziza, banezerewe. Nuko nyuma nza kubona nambaye ikanzu yera, ndimo nzamuka njya mu ijuru. Haleluya! Numva ndanezerewe cyane, numva ndanezerewe cyane. Kumbe ni Imana yanteguzaga ko Mwuka Wera ari bugufi bwanjye. Haleluya! Nuko rero tumaze gusenga aho ngaho mu materaniro, twamaze kwihana, nuko twegeranye n'Imana, nuko Mwuka Wera aratumanukira. Haleluya! Twuzura Umwuka Wera. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya! Birashoboka, nshuti mwene data, yuko wifuza Mwuka Wera. Niba wifuza Mwuka Wera, haleluya, musabe. Imana ishimwe. Musabe, kubera yuko Imana itaratwimye umwana wayo ntabwo yabura kuduha Mwuka Wera tumumusabye. Imana ishimwe. Imana iradukunda kandi Imana iri mu ruhande rwacu. Abantu benshi muri iki gihe ntabwo bifuza Mwuka Wera. Birashoboka yuko batamuzi, ariko Mwuka Wera, haleluya, ari hariya kugira ngo, arahari kugira ngo adufashe, kugira ngo aduhe imbaraga, kugira ngo adushoboze kugenda mu kuri kose, kugira ngo adushoboze kuba maso. Imana ishimwe. Nuko rero, nshuti bakunzi b'iyi channel, ndabibutsa gukora subscribe, ndetse mukande like, munacommentinge. Imana ibahe umugisha. Ufite ikibazo akibaze, twiteguye kumusubiza. Imana ibahe umugisha.